nta mugabo upfa kunanirana iyo wamenye neza uko wamufata. Ubushize nababwiye umugore w'umunyamurenge kazi abari hano bambabarire yazaniye amata umugabo haguye mu isazi, umugabo arabihigwa ahita aramutuka, uri indangare kubera iki warangaye amata akajya mu isazi? Ahita aramubwira ngo sheri ngo ni ukuri mbabarira ngo ariko inyuma nasize yandi. Aterura ya yandi ayajyana inyuma akuramo isazi arayazana. Umugabo ngo ntureba se ngo kare kozeza. Murumva yaramushoboje iki? Guca bugufi gusa kumenya ukuntu amujera. Abagabo bafite ibibaraga bazi kuvuga cyane ni ariko imenye ukuntu umujera biroroha. None se Delila yashoboje iki Samusoni? Si ibibero ninde utabifite ari hano? Na utabifite ibikoresho byose Imana yarabibahaye. Hanyuma ukwiye gukora ku buryo bwose. Kera abagabo ba ruguru bakunda kujya mu ndaya, ariko mu by'ukuri abagabo ni abantu nyine bakunda isuku kuko intege nke zabo ari amaso, akaba akurikiye na nk'agakobwa gasa neza. Kandi buke ko uwo mukobwa nta kindi akora n'icyo gusa akora. Umudamu akaba afite umupira yahekeyeho umwana indwi yose, bakajya bavuga ngo mureke umubyeyi atambuka kugira ngo nukumwubaha kumbaranuka. Noneho umugabo kubera kurambirwa n'ibyo bintu agahita akatira nko ku gakobwa gasa neza, ariko mu by'ukuri akenshi baba bahunga n'isuku nke iri mu rugo. Kandi birumvikana umumama yababyuka kurima yarangizaga akora imirimo yose, umwana akamukora pipi mu mugongo ntafite n'isabune yo kumesa, bintu bikivanga. Kimwe mu bintu abagabo barenga abagore babo ni isuku nke. Rero ugomba kuba umwizerwa n'uburyo ukora isuku. Abarundi ntibavuga ibintu byose, reka ndekeraho. Ariko ukwiye kwiga kugira isuku yo ku mubiri, cyane cyane mu myanya y'ibanga, kubera ko abadamu bagira ama infection menshi, hanyuma kuko n'imyanya y'ibanga yabo ihishe bisaba isuku nyinshi cyane. Hanyuma sukugira isuku gusa umubiri, ukagira isuku n'imyambaro yawe, hanyuma ukagira isuku naho uba. Kandi nagira ngo mbibutse ko abakozi akoropa imbere y'intebe, inyuma y'intebe akahihorera, hanyuma wowe ukaba uri bizi uhora ku rusengero mu masengesho y'iminsi 40 n'ijana na 20, ntuzi igihe uko bakorobye, ntuzi ibibazo biri mu rugo. Abanyamashinga abapasiteri bari hano bambabarire, ariko iyo nibaza ko iyo usenze iminsi 120 buri munsi abantu batasaye n'ijoro, buriya bamenya ko mu rugo abana bakoze devoir, sinibaza ko ari byiza cyane.